mwamusobanukiye n'intambara iri hagati y'ikibi n'ikiza? Ese waba uzi ingaruka ikomeye iyo ntambara ikugeraho? Mbese usobanukiwe n'imbaraga ikomeye yihishe inyuma yo guhuriza hamwe amadini? Ushaka kumenya se umutegetsi yose igiye kugwamo? Muri Bibiliya, igitabo cya Daniyeli n'ibyahishuwe, ibyo bitabo byombi biduha umucyo kuri ibi bibazo ndetse n'ibindi twakwibaza ku byerekeranye n'ibihe tugezemo. Niba ushaka gusobanukirwa n'ibi bibazo, wakurikira ikiganiro Ubutumwa bw'Abamarayika Batatu gica kuri TV One buri ku isabato saa 9 z'amanywa ndetse no kuwa mbere w'isabato isaa 8 z'amanywa live kuri TV One. Ushobora kandi no kuduhamagara kuri telefoni igendanwa 0 7 8 11 18 9, ukabaza uruhererekane rw'ibyigisho byitwa Igitero Gikaze usanga ku madvd. Ushobora no kudusura ku rubuga rwacu ari rwo www.preciouspresenttruth.org. mwese muraritswe, turabasuhuje nshuti mudukurikiye mukurikiye ikiganiro cy'Ubutumwa bw'Abamarayika Batatu. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo bubane namwe. Tunejejwe no kongera guhura muri iki kiganiro aho twiga ijambo ry'Imana. Yabara abadukurikira muri mu Rwanda turabasuhuje, yabara abadukurikira muri hanze y'igihugu turabanezerewe. Turifuza gusangira namwe ibyiringiro by'ubugingo buhoraho binyuze mu kwiga ijambo ry'Imana. Kandi nk'uko mumaze kubimenyera muri iyi minsi, dufite insanganyamatsiko ngari turiho, n'ubundi wenda turi kugenda tugera ku musozo aho turi kwiga ni gute umunyabyaha ahinduka umukiranutsi, kandi uwo ni umurimo ukorwa n'Imana binyuze mu mwuka wayo wera, ariko n'ubundi agakoresha ijambo ry'Imana nk'uko ibyanditswe byera twize yabitubwiye. Mu gihe tumaze turi kubirebera hamwe mu buturo bwera, ubuturo bwera buduhishura iby'inama y'agakiza, umugambi Imana ifitiye ubugingo bwacu. Kuko nta muntu n'umwe wavutse ugikora icyaha azi kandi yaramenye ukuri uzigera ajya mu ijuru. Niyo mpamvu rero kubwirizwa ubutumwa bwiza, ibyanditswe byera, Pawulo yandikiye Abaroma mu gice cya mbere ku murongo 15:17-17, haratubwira ngo ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki, kuko muri bwo arimo no gukiranwa kuva ku Mana, guhishurirwa, guheshwa no kwizera kugakomezwa. Na bivuze ngo binyuze mu butumwa bwiza, Imana ibasha guhindura umunyabyaha wavutse akora ibyaha, Imana ikamuhindura umukiranutsi nk'uko nayo ikiranuka, nk'uko Yesu yabivuze muri Matayo igice cya 5:48. Muri uyu mwanya ntabwo ari muri studio njyenyine, ndi kumwe n'umuvandimwe Habarurema Valensi, nge nitwa Niyonzima Pole. Uwo muri kumwe turakwakiriye Valensi, turagira ngo muri uyu mwanya usuhuze abantu bakurikiye ikiganiro cy'Ubutumwa bw'Abamarayika Batatu, hanyuma numara kubasuhuza uradusengera, hanyuma dutangire kwiga ijambo ry'Imana. Murakoze, turabashuhuje abateze amatwi iyi TV One, kandi tubifurije amahoro n'ihirwe muri iki cyigisho. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusengere kugira ngo dutangire icyigisho cyacu. Uwiteka Mana nziza kandi Imana ikomeye, Imana y'icyubahiro, turagushimye cyane, izina ryawe rihimbazwe. Amen. Tugushimiye ukuntu wadukunze hamwe n'abateze amatwi iyi televiziyo ndetse n'abatureba twese wabanye natwe, uhabwa icyubahiro. Amen. Turifuza kuzaba mu bwami bw'Imana, kandi turifuza gukiranuka kuvuye mu ijuru. Turifuza yuko twakwambara umwambaro w'ubukwe wazatuma tubana nawe. None kuko abidusezeraniye, udusohoreze isezerano. Amen. Kandi uduhe umugisha, uduhe kuzabana nawe mu bwami bw'Imana. Amen. Uzaduha amahirwe yo kuzinjira mu ijuru. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze cyane Valensi. Muri uyu mwanya abadukurikiye biteguye kumva ijambo ry'Imana. Mbese uyu munsi tugiye kwerekeza hehe mu ijambo ry'Imana? Uyu munsi turerekeza muri Bibiliya, muri Matayo igice cya 25. Yego. Matayo igice cya 25, tugiye kuhiga iki? Tugiye kuhiga umugani w'abakobwa 10, kandi turarebamo umwambaro w'ubukwe. Yego. Kandi turarebamo uko umuntu yaba umukiranutsi akazajya mu bwami bw'Imana. Amen. Tugiye gukomeza. Uyu mugani utangira utubwira ngo icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzajyanwa n'abakobwa 10. Bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. Uyu murongo uvuga ko amatabaza bayajyanye. Yego. Kandi uvuga ko bari bagiye gusanganira umukwe. Ntabwo ari gahunda yari batunguye. Byari bisanzwe bizwi, bari bamaranye igihe, kuko ntabwo ari gahunda yabatunguye, ahubwo amatabaza barayajyanye, bari barabibwiwe. Muzi ko ubukwe bugira imyiteguro. Yego. Nabo bari bariteguye. Hano rero haranditse ngo ariko muri abo 10 abatanu bari abapfu, abandi batanu bari abanyabwenge. Iyo dusomye uyu murongo uvuga ngo abatanu bari abapfu, abandi batanu bari abanyabwenge,
njya numva hari nababihimbamwo indirimbo bavuga ngo abakobwa batanu barasinziriye ngo ariko ngo abandi batanu b'abanyabwenge ngo baba maso ariko aya magambo yarantangaje ahubwo nge nasanze aba bakobwa muri Bibiliya hari ibintu bikomeye bine bahuje hakaba n'icyo batandukaniyeho murongo uravuga ngo ariko muri abo 10 abatanu bari abapfu abandi batanu bari abanyabwenge abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana amavuta ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo umuko atinze bose barahunikira barasinzira bose aba bakobwa uko bari abakobwa 10 bahuje ikibazo cyo gusinzira umurongo wo gusinzira bose bawuguyemo ni ku murongo wa gatanu uvuga ko bose bahunikiye bagasinzira kuko umuko yaragenje ati yaratinze nicyo aya magambo ahangaha avuga iyo dusomye ibyerekeranye bavuga ngo umuko atinze bose barahunikira barasinzira nasomye ibintu bahuje nsanga ni ibintu bine icya mbere bahuje umutego wo gusinzira bose barasinziriye bahuje amahirwe n'umugisha byo kumva urusaku rwa mu gicuku bose barabwumvise nta wasigaye utarabwumvise ikintu cyantangaje bose bahuje guhaguruka yego bamaze guhaguruka nk'abagiye gusanganira kuko bamaze guhaguruka icyakane bose baboneje amatabaza yabo kavuga ati sasanga handitse ngo abakobwa ngo batanu barahaguruka abandi batanu barasigara basinziriye ntabwo handitse ngo bamwe baraguma barasinzira ngo ariko abandi ngo baba maso bose bahuje ikosa ryo gusinzira kandi ikintu ubu nubwo bigaragara yuko abantu baba basinziriye bose ubona ko abantu basinziriye mu buryo bwo kubana n'Imana ariko bamwe basinziranye ubusa abandi bafite icyo basinziranye niyo mpamvu rero dukeneye kuba maso cyane no kubana n'Imana kugira ngo tube dufite amatabaza yacu ndetse n'amavuta uyu murongo wa gatandatu ni wisobanura neza ibyo bahuje byose hano harabivuga ariko nijoro mu gicuku usakunga umuko araje nimusohoke mumusanganire mu gicuku urusaku rwabayeho kandi urwo rusaku bose barabwumvise n'uyu munsi urusaku abantu benshi bazagumva yego bazagumva amahanga yose abantu benshi abanyamadini bose urusaku abantu bose bazagumva nimusohoke mumusanganire maze ba bakobwa bose bangana iki bose ntabwo handitse ngo batanu ariko benshi bajya bavuga ngo batanu maze ba bakobwa bose ayo magambo yarantangaje barahaguruka baboneza amatabaza yabo bangana iki bose barahagurutse maze baboneza amatabaza ikintu gikomeye cyanditse mu uyu murongo cyantangaje cyane umurongo waho uvuga ngo bagenge bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima ntabwo uyu murongo abadukurikiye turi kumwe basoma uyu murongo cyane uyu murongo ntabwo uvuga ngo nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu yazimye cyangwa se yananiwe kwaka cyangwa yananiwe haranditse ngo nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima ntiyari yarazimye ahubwo yarazimaga yego uyu murongo uvuga ngo muduhe ku mavuta yanyu aba banyabwenge baracanye maze amatara yabo araka atangira kwaka yaka kugeza ubwo ryaka cyane muzabona uzafate peteroli uyishyire mu kantu kagakombe kagakombe k'icyuma agakora ubuye nurangiza ushyiremo agatambaro ako gatambaro umurikeho ushyireho urasa umwambi w'ikibiriti niko bakora agatadobo niko agatadobo kaba kameze bizaka maze igihe bizaba biri kwaka rwa rutambi washyizemo ka gatambaro bizajya bigenda bikurura amavuta yo hasi atuma byaka iyo ashizemo ntabwo byongera kwaka aba bapfu bari barashiriwe yari yarashizemo kuko baracanye bikagurumana bikongera bikazima ikimenyimenyi ni uko batavuze ngo amatara yabo yagenje ate yarazimye ahubwo akavuga ngo amatara yabo ari kugenza ate arazima baravuze ngo amatara yabo arazima ni uko bacanaga
ariko bacana bikaguma bikazima. Iyo rero hashizemo peteroli baracana bikagurumana byamara umwanya bikazima, bakongera bacana bikagurumana ariko byamara umwanya bikazima. Cuti yanjye rero abaduteze amatwi bose turi kumwe muri Bibiliya muri Matayo igice cya 25 ku murongo wa 8 tugezeho, abapfu bamenye neza ko amatara yabo agenza ate azima. Erega burya n'abantu batazajya mu bwami bw'Imana mu ijuru bazaba bamaze kubimenya. N'ikibazo bafite bakizi, n'ikibazo bafite bakizi ko ari amatara yabo yanze ari kuzima, bagacana bikagurumana. Uzarebe umuntu agira atya kumva ijambo ry'Imana, akumva n'iby'ukuri, akumva aratsindwa, akumva arakorwa ku mutima, ariko yajya kwihana bikagurumana umunota umwe mu kandi kanya bikamuvamo. Iyo umuntu ari mu rusengero aba yicaye ateze amatwi cyane, ariko yasohoka mu rusengero ibyo yize bikamuvamo. Iyo umuntu ari kwigishwa ijambo ry'Imana akumva araryica, iyo amaze kuryigishwa bishobora kumuvamo, kandi aryigishwa yumva agatsindwa ko yica ijambo ry'Imana. Kuko n'ikintu kinaga byigaragaza aha ngaha, nta muntu wabigishije gucana aya matabaza, nta muntu wabigishije uko bari buyagenze, bari basanzwe babizi, ahubwo babyirengagije igihe bagomba kubikora ngo bagire akamaro, sicyo babikoreye, babikoze imburagihe. Bari barigishijwe, baratojwe mbere yuko nyiri ubukwe aza, kandi ubu bukwe bwari bwarahanuwe, turaza gusoma aho ubu bukwe bwari bwarahanuwe mbere yuko ubu bukwe buba. Yego rero iyo dusomye ibyerekeranye n'aya magambo, uyu murongo wa 8 tusubiyemo uravuga ngo abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima. Uyu murongo ubundi Bibiliya ivuga ko kubaha Uwiteka ari bwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. Bamenye neza ko amatara yabo azima, ariko bamenye ko hari abandi b'abanyabwenge ariko bo amatara yabo atazima. Nicyo cyatumye babwira ngo kuko amatara yabo, ntibavuze ngo kuko amatara azima, baravuze ngo kuko amatara yabande yacu agenza ate azima. Ntibavuze amatara yose ko azima, ayazimaga n'ayabo. Uyu murongo rero warantangaje cyane, ariko abanyabwenge barabahakanira bati oya, ntiyadukwira twese, ahubwo nimujye mu bahanjuzi muyigurire. Abahanjuzi bivuga abacuruzi. Iyo dusomye umurongo uvuga ngo ariko nimujye mu bahanjuzi muyigurire, bari bageze aho bajya kuyagura ku bacuruzi bacuruza. Abantu bariho bacuruza kino gihe, bacuruza aya mavuta, bacuruza aya mavuta y'ibikwangari, amavuta y'igihimbano, abantu benshi barayacuruza kandi benshi barayagura. Abantu benshi barayacuruza kandi benshi barayagura, ndetse ubu mu gihe kiraza kizaza, abantu benshi bazajarajara birukanka barabuze aho bajya, kuko bazasanga abacuruzi baguzeho amavuta barabahangitse. Kandi aya mavuta y'abakobwa b'abanyabwenge ntaho wanditse ko bayaguze, ashwe barayahawe, barayahawe. Kandi aya mavuta kugira ngo umuntu ayahabwe biraharanirwa. Ibi ni ibintu bisaba kubana n'Imana cyane, ni ibintu bisaba gusenga, kuko umurongo wa mbere uravuga ngo icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranywa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza bajya gusanganira umukwe. Uzi ko abakobwa bari bari no mu nzu yo gusanganiramo umukwe, mu nzu imbere mu rugo. Yego abakobwa hari harabaye igihe cyo kubararika, bavanwa mu ngo zabo bazanwa mu rugo, urugo ruzaberamwo ubukwe, urugo bari gutegererezamwo, kandi urwo rugo bakaba ariho imyiteguro yose bari barafashe mbere bayigaragariza. Rero ikintu gikomeye muri uyu murongo cyantangaje ni uko amavuta bashiranye babwiye abanyabwenge bati nimuduhe, ariko abanyabwenge barahakanira ngo oya, ntiyadukwira twese, kubera icyo atabakwira bose. Ni uko umwuka w'Imana bari bafite ntibashoboraga kuwigabanyaho ngo bawuhe bagenzi babo. Amatara avuga amatabaza, dusoma hano amatabaza avuga ijambo ry'Imana, kuko
ariko ikintu gitangaje amavuta avuga umwuka wera nyine na bibiliya niko bivuga za 1915 ijambo ryawe nitabaza ry'ibirenge cyane ni umuki muri kiri nzira yanjye bivuze ngo iyi nzira ya Gikristo nta wundi muntu ushobora kuyigendamo ngo byemeretse ayobowe n'ibyanditswe byera na mwuka muziranenge ayobowe n'ibyanditswe byera afite umwuka w'Imana afite umwuka w'Imana ariko yemera ibyanditswe akaba adafite umwuka w'Imana nabwo afite ikibazo yemera ibyanditswe ariko adafite umwuka w'Imana agira ngo na bya byanditswe yemeye akabihinyura none si kibazo wenda n'abadukurikira bashobora kukibaza ndagira ngo uzirikane iki kintu kandi cyaratuzengurutse dufite abantu b'amatsinda abiri kuri iyi ngingo ngira ngo unadufasheho dufite abantu rwose bemera ijambo ry'Imana kandi bakaritsimbaraho rwose ariko bafite imibereho itarangwamo ubuyobozi bwa mwuka muziranenge icyo wari uvuze iryo ni itsinda rya mbere bakaba n'abahanga rwose mu kubisobanura tukagira irindi tsinda rya kabiri ry'abantu bavuga ko buzura umwuka barabivuga ati twe twuzura umwuka rwose sibyo umwuka kandi ni utuyobora aratwereka dukoresha ibi tangaza ariko ijambo ry'Imana akaba nta mwanya bifite muri bo uruhande rurwaye ni uruhe uruzima ni uruhe muri zo zombi cyangwa bose bararwaye uruhande rero ruvuga ko rufite umwuka w'Imana ariko rutemera ibyanditse muri bibiliya byose rurarwaye yego uruhande rwemera ibyanditse muri bibiliya ariko rukabyemera rutemera ko rwakwakira umwuka w'Imana mu mutima narwo rurarwaye uruhande ruzima n'uruhe ni uruhande rwemera ibyanditswe byera byose nkuko ijambo ry'Imana nyine bivuga nkuko ijambo ry'Imana ribivuga yego kandi noneho rukanemera ubuyobozi bw'umwuka w'Imana kuko biravuga ngo uwo mwuka Yohana yego Yohana 16 umurongo 13 reka amaseme wumve umumaro w'umwuka wera turagaruka hano ndetse n'abaduteze amatwi mwumve iri jambo aya ni amagambo meza cyane kandi azadufasha kurushaho kuzajya mu bwami bw'Imana turajya muri Yohana igice cya 16 umurongo waho wa 12 reka tuwusome dusome na 13 yego ndacyafite ibyo kubabwira byinshi ariko nimubasha kubyihanganira Yesu wabivuze umurongo wa 13 uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose kuko atazavuga kubye kubwe ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga kandi azababwira ibyenda kubaho bivuze ngo ntabyo azahimba uyu murongo urantangaza uyu murongo uravuga ngo bene data turi kumwe mwumve uyu murongo ukuntu ari umurongo mwiza Imana yatwandikishije kandi ukomeye uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kungana iki kose si hamwe na hamwe ntabwo handitse ngo azabayobora ngo mu bintu bimwe ngo n'ibindi mu byanjye ni isezerano rishya ngo rya kera ngo ryararangiye kuri iyi si nibyo hari abantu bemera bibiliya isezerano rishya gusa ntibemera isezerano rya kera batazi ko isezerano rya kera hari ibintu byashushanyaga isezerano rya kera ryarimo ibitambo kandi byashushanyaga ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi yari ni Yesu Kristo ni isezerano rishya ririmo amategeko y'Imana Imana yaduhaye isezerano rya kera kandi mu isezerano rishya niho Kristo yaje ubwe aza kubishimangira ko bitazahinduka yego ni ingenzi rero ko abantu bose yaba baduteze amatwi yaba n'abatureba hano turi nabo bari aho bakorera cyangwa mu ngo zabo ko dukwiriye kumenya ko ubuyobozi bw'Imana buba mu ijambo ryayo kandi n'umwuka wayo akatuyobora uyu murongo wa 13 uravuga ngo uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose ikindi yavuze kuko atazavuga kubwe ahubwo ibyo azumva n'ibyo azavuga azabyumva nande data wa twese kandi azababwira ibyenda kubaho muri iri jambo ry'Imana ryanditse niho tumenyera ibyenda kugenza gute ibyenda kubaho kuri iyi si n'abo bantu benshi bavuga ko baberekwa bakavuga ko bafite umwuka w'Imana ntabwo twegunde turwanya ko umuntu yakwerekwa cyangwa ngo turwanye ko umwuka w'Imana ubiko yego twebwe twemera umwuka w'Imana cyane ihuse ariko turwanya ubuhanuzi bw'ibinyoma budahuje na bibiliya kuko abantu benshi bavuga ko berekwa ntibemera bibiliya bemera umugabane umwe undi ntibawemere hari ibintu byanditsemo bica kandi nabo barabiza ubwabo ko babyica rero hano waranditse ngo azababwira ibyenda kugenza gute kubaho kandi ikibazo nuko nabo bavuga ko berekwa batajya basobanura ibyenda kubaho buriya reka mubwire siko umuntu ashobora kuvuga ngo arerekwa wamaze uti
sobanurira Daniel gice cya 11 ubwo umuntu ugasanga ntazi ibyari byo kandi ari kuba ko afite amayerekwa y'ijuru rero niyo mpamvu dukeneye ko tugira aya matabaza kuko biravuga ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'iki ry'ibirenge byanjye kandi tugakenera amavuta kuko aya mavuta avuga umwuka wera rwose ikintu gitangaje cyane muri iyi mirongo udusomeye abantu bayumve neza imana ishaka kumvira kuzuye ntabwo ari ibintu abantu tugomba kwihangira ikindi cyakabiri impamvu ni iyi mirongo nkingi igorana kandi bibiliya iyivuga mu buryo bwumvikana abantu ntabwo bashaka yuko imana niyo yaturemye niyo turaritse ikatumenyesha ubutumwa bwiza ariko tumare kumva ubutumwa bwiza ubona abantu batagishaka kuyoboka imana nkuko imana yabiteganije ubona iyoboka imana risa nkaho ari nk'umushinga abantu bize bagashaka kuwushyiraho n'umurongo ngenderwaho kwa kundi abantu bavuga bati tugiye gushyira itegeko nshinga ryacu rituyobore nkuko twe tubishaka ariho uzasanga buri gihugu cyose kigira itegeko nshinga rigendanye n'ubushake bw'abaturage bacyo rero ntago ariko nko kuyoboka imana byo bimeze ntago abantu aribo bunguka igitekerezo ngo bishyireho gahunda ahubwo ijambo ry'imana uko kitubwiraga utinya ko n'umurongo tubwiye Yesu yavuze ngo uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose kandi yora 14 umurongo wa 17 ubereshe ukuri ijambo ryawe niryo kuri biravuze ngo n'igihe umwuka w'imana hari yerekwa hayo umuntu n'igihe umwuka w'imana hari cyo abwiye umuntu ntabwo umwuka w'imana azana ikintu gishyashya ahubwo uyu muntu amumenyesha ibindi bihuye n'icyo mu ijambo ry'imana nkuko wari utanze urugero abantu bashobora kubibona muri Daniyeli uzi ko Daniyeli 9 igihe hari ibintu yari yeretswe akamenya kubisobanukirwa marayika Gaburiyeli akaza kumusobanurira uzi ko amusobanuriraga Yeremiya 25 nubundi yamusubije muri bibiliya rero iki kintu tugomba kukizirikana icyo rero nicyo dukwiriye gutekereza ndetse tugashishikariza abantu bose kwiga bibiliya kurenza kwiringira amayerekwa rwose inshuti zanjye ni byiza ko twiringira ijambo ry'imana imana yandikishije iki gitabo cyiza kuba ntacyo kitumariye imana ntabwo yari kucyandikisha ariko kuko imana yabonye iki gitabo ari we muyobozi wacu mukuru iki gitabo imana yaracyandikishije ngo gisimbure iby'abantu barota gisimbure iby'abantu berekwa ariko babeshya batazajya mu bwami bw'imana dore twari tugeze aho babwiye abantu ngo nimujye kwigurira amavuta mu bahanjuzi babarangiye mu bahanjuzi mu gihe kizaza kiri hano imbere nubwo ubu twabyinjiyemo abantu benshi bari kujya kugura amavuta atari yo ariko igihe abantu bazamenya ko imbabazi zabarangiriyeho bazamenya ko banze amavuta ari yo mwuka wera bazamenya ko basuzuguye ijambo ry'imana nibwo bazirukanka hirya no hino bajya mu madini amwe bava muri rimwe bajya mu rindi bava muri rimwe bashakisha ukuntu bakizwa ariko agakiza k'ukuri k'imana baramaze kukanga ni byiza ko abantu tuyoborwa n'umwuka w'imana ndetse nibwo abantu bazasa uyu murongo uvuga ngo nimuduhe ku mavuta yanyu nibwo abantu bazasanga abantu b'imana bari bazi bakababwira bati mwatubwiraga ibi twanze kubigenderamo ariko ubu turaje ngo tubigenderemo twifuza ubuyobozi bw'imana twifuza ko ijambo ry'imana ryadufasha ariko icyo gihe abantu bazaba biruka ku mbabazi z'imana bashaka umwuka wera kandi umwuka wera yaragenje ate yararangiye si ikindi kibazo kugira ngo wenda n'umuntu bibuze kugira ubushake kuko nirisoma dusomeye muri wa 16 hahise havuga icyo ngicyo nari kutubwira Yesu yaravuze ngo uwo mwuka w'ukuri naza kuwita umwuka w'ukuri ni uko azi ko n'undi utari uw'ukuri yari azi ko hari n'abahanduzi bafite andi mavuta atari amavuta y'ukuri nk'ayandi y'abanyabwenge ahubwo ikibazo none kiribuze wenda kugarukamo kugira ngo abadukurikiye bamenye n'inzira akwiriye kunyuramo umwuka w'ukuri umuntu awakira ate bica mu zihe nzira ndasoma n'ubundi muri Yohana yego igice cya 16 ntabwo njya kure yaho nasomye ndasoma mpereye ku murongo wa 5 uwo mwuka w'ukuri uko umuntu awakira haranditse ngo umumaro umwuka wera azabagirira umumaro umwuka wera azabagirira uhereye imbere na mbere sinabibabwiye kuko nari nkiri kumwe namwe ariko none ndajya ku wantumye kandi muri mwe ntawumbaza ati urajya he ariko kuko mbabwiye ibyo imitima yanyu yuzuye agahinda murongo wa 7 ariko ndababwira yuko ikizagira icyo kibamarira ari uko ngenda kuko nintagenda umufasha atazaza aho muri ariko ningenda nzamuboherereza murongo wa 8 ubwo azaza azatsinda ab'isi icyo kintu umwuka wera ngo umuntu awakira ate nicyo wowe ubajije kuko hari n'abateze amatwi n'abatureba bari kwibaza iki kibazo ariko umuntu wese ufite icyo kibazo Yesu Kristo azaza yaramaze kugisubizwa kuko n'ubu tugiye kugisubiza dukoresheje ijambo ry'Imana yego haranditse ngo
ubwo azaza azatsinda bisi umwuka yo kumuntu wakira bwanjye nuko abanza kumutsinda ikintu hano abemeza iby'icyaha iyo mwuka muziranije ku muntu ntagaza aje kumubwira ko ari umukirisitu kuko ari igitangaza ahubwo intambwe ya mbere nuko amwemeza iby'icyaha buriya rero ikibazo nuko abantu babigisha muri iyi minsi bavuga ko ari ibitangaza ari abantu b'Imana ari abahanuzi kandi abenshi baba babona ko nta muntu umeze nkabo mu buryo bwo kubana n'Imana yego ariko ntabwo ari byo umwuka we yari yaje ku muntu amwemeza ko ari umunyabyaha ntabwo amutera kwishyira hejuru ngo agire ukuntu yiyumva ameze ahubwo umwuka w'Imana nawe uzarebe n'igihe umwuka w'Imana yadutsindaga ndetse n'abandi yatsinze umwuka w'Imana barabizi usanga uri umunyabyaha ruharwa ubona mu banyabyaha nkuko Pawulo yabivuze ubona nta wundi uri imbere yawe ubona ari wowe w'imbere cyane ko urubanza rw'Imana ntabwo ruza rureba abantu nk'itsinda runaka ngo ni korari cyangwa se n'itsinda ry'ababwiriza cyangwa se ni abantu runaka cyangwa ni ubundi umwuka w'Imana yaje azareba umuntu ku giti cye uzere nk'Imana ihamagara Sawuli ari we Pawulo yaje iti Sawuli Sawuli ndenganyiriza iki kandi se wenyine kira gitero ajwi Sawuli aravuga ati urinde mwamundenganya ntabwo yavuze ngo urinde abo turenganyajwe yavuze ngo urinde uwo ngenza ne kandi icyo gitero bari bakirimo ari benshi ari Yesu ntiyaza avuga benshi avuga Pawulo ariko na Pawulo akundira umwuka w'Imana yumva ko ari urezwe ye uko rero bawakira nicyo turi kurya Sawuli yawakiriye ati urinde mwamundenga undi ati ndi Yesu urenganya nawe yavuze ngo ndi Yesu uwo murenganya mwa gitero mwe yavuze ngo ndi Yesu uwo urenganya wowe nde Sawuli Sawuli yikubita hasi hari ikindi kintu gikomeye ukivuze kuri iri jambo binyibukije amagambo Yesu yavuze nawe ashaka kubumvisha uburyo bakwiriye kwakira umwuka w'Imana ahuye na yangaya watubwiraga mu buryo bwose bwuzuye ni Yohani 6:63 Yesu ubwo ari kubabwira ibintu nk'ibi ngibi nabyo bakabona intekerezo zabo ziri kure yababwiye mu buryo bwahuranije kugira ngo wenda batazayoba niba nayo babiba ari ukwinangira kwabo arababwira ngo umubiri ntacyo umaze umwuka niwo utanga ubugingo aravuga ngo amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi nibwo bugingo bivuze ngo ijambo rya Kristo ni ryo umuntu yakiramo umwuka w'Imana kuko nibuka yuko aya magambo tumaze gusoma na Paul yandikiye Timoteo mu rwandiko rwa kabiri 6:16-17 yaravuze ngo ibyanditswe byari byose byahumetswe n'Imana ngo kandi bigira umuro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye urabona ko wa murimo mwuka muziranenge akora kwemeza umuntu amwemeza akoresheje ijambo ry'Imana ntabwo mwuka muziranenge ngo twabibonye mu gice cya 16 n'ubundi ajya kuvana ibintu ahandi ni rya jambo ry'Imana akoresha biravuze ngo umuntu utiga ibyanditswe byera nta mwuka w'Imana yahurira nawe ntibishoboka ntibibaho bibiliya ivuga ngo dore kwizera guheshwa no kumva umuntu yumva iki ntabwo yumva indoto ntabwo yumva amayerekwa umuntu icyo yumva ni iki ni ijambo ry'Imana niko byanditse byose mu ijambo ngo amagambo mbabwiye abese agenje ate avuga niyo mwuka kandi niyo iki niyo bugingo kandi bibiliya ngo uko Yesu yari ari none n'ejo niko agenje ate niko ari Yesu ntahinduka ntabwo ari Yesu uvuga ijambo ry'Imana ngo abwirire abantu mu ijambo rye ngo narangiza buke yabihinduye uvuga ngo reka mbabwire ibindi ahubwo uko yavugaga ejo n'uyu munsi niko avuga ni nakazahora avuga kuriya Imana ariko amagambo ubundi ijambo ry'Imana ryarantangaje cyane iyo dusomye aya magambo aya ni amagambo akomeye kandi dukwiriye gutekereza adufasha mu bijyanye n'uyu murongo kuko uyu murongo twari dusomye bavuga ngo azatsinda bisi abemeza iby'icyaha iyo umuntu ataratsindwa ngo yemere iby'icyaha asenge asaba Imana imbabazi ayingingira kumubabarira kugera ubwo izamuhindura abakiri mu murongo wa kuri urwaye byiza ko habaho kwiga ijambo ry'Imana no gusenga no kugira ibihe byo kubana n'Imana noneho ikintu cyantangaje rero umurongo wa cyane uravuga ngo n'iby'icyaha kuko batanyizeye n'ibyo gukiranuka kuko njya kwa data ariko ikintu cyantangaje n'uwa 11 n'iby'amateka kuko umutware w'abiyisi aciriwe uwiteka iyo umwuka w'Imana wemeje umuntu umwemeza n'iby'amateka kuva mu buto bwe uko yasuzuguye Imana ukamwemeza n'amateka ya Kristo yo gucungura umuntu nuko Satani yatsinzwe ku musaraba nuko Yesu yatsinze anesheje ndetse ikintu gitangaje nuko abana
b'Imana bazagira umugisha wo kuzabana n'Imana ubu umuntu agasanga ibyo byose nubwo byakuzwe ariko we ari umunyabyaha akizera Yesu maze Yesu akamubabarira ibyaha bye uwo muntu akandikwa mu bakiranutsi akaba mu isi ategereje ubugingo buhoraho amen iyo agumye kwizirika ku Imana akikomeza ku rutare Yesu Kristo Yesu abazasanga uwo muntu akiri muzima icyakora ashobora kurangara agasubira kuba nabi kandi imbere yari muzima urugero ni nkuko Imana yahamagaye Dawidi ikamugira neza yari umuntu muzima ariko nyuma za gukora icyaha arandura icyakora nyuma umwuka w'Imana muje wanyuze mu muntu w'Imana akamwemeza icyaha akamwemeza icyaha Dawidi yarantangaje uzi ko Dawidi mu gitabo cya kabiri cya Samueli Dawidi icyantangaje mu gice cyaho cya kabiri cyantangaje nuko Dawidi yumvise ibintu Natani yavuze ntabwo Dawidi yavuze ngo ariko se nari kubigenza Dawidi yaravuze ngo Natani we nacumuye ku Uwiteka nta rwitwazo nta bisobanuro iyo umuntu azabana n'Imana abazabana n'Imana none ikibazo kindi birashoboka ko uyu murimo wa mwuka muziranenge aho twabonye ko mwuka muziranenge ari utuma umuntu yakira ubugingo buhoraho mwuka muziranenge agatera umuntu guhinduka nyakuri kandi akaba nawe ya mavuta abanyabwenge bari bafite uyu murimo mwuka muziranenge akora mu mitima yacu birashoboka ko umuntu ajya mu materaniro inshuro nyinshi cyane uyu murimo utaramukorerwa akaba pasiteri akaba bishop akaba padiri na musenyeri mbese amatitire yose izo nshingano akazikora ari umushyitsi kuri ibi bintu birashoboka n'abandi hariho nabitwa ba potere ya apostles bariho benshi buriya birashoboka ko umuntu ashobora no kwigira uretse ko benshi nizo titere bashobora kuba baranazibonye wenda bamwe ari nabo bazihaye ukuntu bashobora kuzibona barazihaye ariko nubundi nta hari ukuntu bamwe barazibonye ari bo bazihaye batazihawe n'Imana ariko umuntu ashobora kumara imyaka 40 yara wenda agatangira gusenga afite imyaka 20 akamara imyaka 40 ikiyongera kuri 20 yatangiye gusenga afite atarahabwa umwuka wera ashobora kugira imyaka 100 90 80 imyaka yo kubaho kwe kose asenga ariko atarahabwa umwuka wera kubera iki kuko yanze kwemerera umwuka wera ngo amuyobore yego rero uyu murongo nicyo gituma ntabwo ibyo kuzajya mu ijuru ari ukugira uburambe mu gusenga ahubwo uburambe mu gusenga byafasha umuntu yarabanye n'Imana akagira uburambe mu buryo bwo gusenga ariko anabana n'Imana yari afite umwuka wera ariko ikintu cyantangaje uzi ko Yesaya umwuka w'Imana yamujeho mu gice cya 6 cya Yesaya agateka ati mbonye ishyano kuko ndi umunyamirimo yanduye kandi ari umuhanuzi burya Imana imutuma bwa mbere ngo ajye kubwiriza ubutumwa ngo yagize ngo ubw'imutoranyije niwe muntu usumba abandi aragenda ati mwa banyabyaha muzasoma mu gice cya 1 n'icya 2 n'icya 3 n'icya 4 n'icya 5 ati Imana yabibwiye kwera inzabibu ariko mwera indibu ati Imana yabubakiye uruzitiro none igiye kuzarurimbura avuga ati muzapfa muzize ibyaha byanyu ariko umwuka w'Imana mugezeho asanga ngo afite iminwa igenjite kandi byavuze ni Imana yagenjite yayimuhaye ariko umwuka w'Imana mugeze asanga ntiyihamye burya nibwo yatakambiraga Imana Imana iravuze ati none se ko wihamye ndatumane yasa ati ni njyewe bari njyutuma noneho bari njyutuma kuko yavuze ngo komeza untume ahubwo abo nabo umunyabyaha yarahindutse icyaremwe gishya Imana yantumye ndi umunyabyaha umeze utya noneho bari njyutuma uribuka amagambo Yesu yavuze muri Mateyo 7 ku murongo 20 aravuga ngo umuntu wese umbwira ati mwami si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse ukora ibyo udataho mu ijuru ashaka ati benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami ntitwahanuraga mu izina ryawe barabahanuzi bahanura mu izina rya Yesu ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe barabirukanye abadayimoni ati ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe ibitangaza n'ubu barabikora ibitangaza byinshi reka mbabwire ntabwo twajya kurondora ngo babikora niba runaka na ba runaka baranabyivuga ariko bo barabyivuga bakavuga ko nta muntu bo barabyivuga barabyivuga bati twebwe dukora ibitangaza bakanarareka ati muze mu bwaki ibitangaza byacu ibitangaza byacu ariko gukora ibitangaza si igihamya cyo kumuntu yihanye ikimenyetso cy'uko umuntu yihanye ni uguhinduka umuntu yahindutse akayoborwa n'ijambo ry'Imana kuko
ushobora gukora ibitangaza ariko ufite umurongo umwe wayobyeho wo muri Bibiliya wanze ukazakurimbuza amarembo ajya mu ijuru ariko umurongo wawemera ukazagira umugisha wo kuzajya mu ijuru kandi ibitangaza si ikimenyetso cy'uko ari umuntu w'Imana mubwire umuntu se muri Bibiliya bavuze wakoze ibitangaza utazajya mu ijuru yego uziko ikintu cyantangaje Sawuli dusome mu isezerano rya kera mu gitabo cya mbere cya Samuel gice cya 10 yaranahanuraga yagiye Sawuli ahubwo Sawuli yagiye kumupfumu ikintu cyantangaje Sawuli yagiye kumupfumu umushisikazi wo mwendori arabaza ati si wewe witwa Sawuli Siwe Imana yagize umwami wa mbere w'Abayisirayeli none umwuka w'Imana akaba yarakuvuyeho none ko yakuvuyeho uje hano mu mwobo w'abapfumu ngo nkumarire iki yamubwiye undahubwiye ati ndagira ngo nzurire Samuel umupfumu akora ku bidayimoni byahaza ishusho imeze nk'iy'umuntu w'Imana Samuel ishusho y'umudayimoni Sawuli yibonye ngo aravuga ati umupfumu kaza ati dore mbonye Imana ivi kuzimu ibyo Sawuli yarabibonye kuko umwuka w'Imana ntawe afite wamuvuyeho maze Sawuli cyantangaje Sawuli agira ngo ni Samuel wazutse kandi Samuel ntiyarazutse igihe cyo nibyo kuraguza no guterekera igihe cyo kuzuka kwa kiranutse ntikiragera yego rero ni bya bindi by'abapfumu byo kuraguza no guterekera uwo mwuka Satani yawuvanye mu bapfumu kuko abapfumu yabonye baramfinduwe baramenyekanye awerekeza mu banyamadini bamwe ngo abo banyamadini bamwe bayobye abantu b'Imana ariko ushaka kujya mu ijuru nubwo yayobwa nubwo yazererezwa nubwo yagira ate ashobora kumva ijambo ry'Imana rikamuhindura akazajya mu ijuru amena umurongo twari tugezeho ngira ngo twakomeza umurongo wacyenda ariko abanyabwenge barahakanira bati oya ntiyadukwira twese ahubwo ni mujye mu bahanjuzi muyigurire bahanjuzi tumaze kubavuga ni abacuruzi ikimenyimenyi cy'abacuruzi erega buri abantu bagira ngo gucuruza ngo ni nka kuri abantu bajya mu isoko rya Kimironko bagatandika ibijumba bakazana inyanya ntabwo kuri ariko gucuruza gusa cyangwa bagafungura amaduka ushobora no gucuruza mu buryo bwo kuvuga uti jyewe hari igiterane mfite ukakihangira ariko utagamije kwigisha abantu ijambo ry'Imana ugamije kubakora umufuka ugamije kubakuramo amafaranga yabo ukababwira ukuntu uzabakorera ibitangaza ukababwira uko uzabakiza ukababwira ukuntu abantu bafite ubumuga bw'uburwayi bw'amaguru cyangwa bw'uburwayi bwo mu mutwe n'ahandi uzabafasha sibyo ariko ukabubabeshya kugira ngo bakunde bajye bafata imitungo yabo baguha ya none ni icyaha n'abahanjuzi sinibanga aba bahanjuzi bacuruza ibintu muri iyi minsi by'iyobokamana ntabwo bakibikorera mu ibanga umuntu aravuga ati giye kugira ngo nguhanurire ni 2020 akaba wenda ukabana katuza cyangwa se bitewe n'uko wifite ukabana muha menshi ariko barabicuruza mu nsengero rwose rero amagambo akomeye kandi dukwiriye gutekereza mu murongo wa 10 uvuga ngo bagiye kugura umukwaraza abari biteguye binjirana nawe mu bukwe urugi urakingwa uyu munsi ntirurakingwa ariko vuba hari uzakingwa uzi ikintu cyantangaje uru rugi ikintu cyantangaje nuko ruzakingwa abantu bagiye kugura amavuta ntabwo ruzakingwa banze kuyazana ruzakingwa bagiye kuyazana ntabwo ruzakingwa bari gusambana urugi ruzakingwa abantu bari gusenga bashaka amavuta ariko amavuta baramaze kuyireka rubakingirweho kandi bari gusenga mu nsengero rubakingirweho bari gusenga hazakinga urugi rwo kwihana ariko insengero zo mu isi zo zizaba zikinguye ari nyinshi abenshi bagira ngo ni urusengero ruzakingwa ruriya nka za nsengero dusengeramo hazakinga urugi rwo kwihana ariko hakinguye insengero z'inyubako zo mu isi nyinshi ariko urugi rwo kwihana rukingwa nongere nyibwira abantu turi mu buturo bwera reka urwo rugi rwoma gukingwa ibyanditswe gerera ruvuga igihe Kristo avaga hera giya hera cyane urebona muri Daniyeli 8:14 na Daniyeli 9 urabyibuka yuko mu buturo bwera uriya muryango utandukanya hera na hera cyane waba gufunze ugafungurwa rimwe mu mwaka umutambyi agiye ahera cyane kuko ndagira ngo wibuke iki kintu buriya nubwo umunyabyaha yaturaga ibyaha bye ku gicaniro cy'ibitambo iki kintu kibuke ariko imbabazi zaturuka ku ntebe y'ihongerero iri hirya mwenda ukinzwe
kirabantu bakibuka igitambo cy'ibyaha cyatandura ku gicano cy'ibitambo cyabaga kiri mu rugo ariko imbabazi z'umunyabyaha zaturuka ku ntebe y'imbabazi iri hirya y'umwenda ukinze wibuka yuko Yesu Kristo nk'umutambyi mukuru igihe yavaga hera agiye ahera cyane mu Baheburayo Paulo niko yabyanditse yavanye uriya mwenda cyagikingira akivanaho nidusoma mu rwandiko rwandikiye Abaheburayo kugira ngo abantu babyumve ni gice cya kane ku murongo wa 16 reka duhere ku murongo wa 14 nubwo dufite umutambyi mukuru ukomeye wagiye mu ijuru ariwe Yesu umwana w'Imana dukomeze twizera tukabyatura kuko dufite umutambyi mukuru utabasha kubana natwe muri inyenye zacu ahubwo yagejeje uburyo bwose nkatwe keretse yuko atigeze akora icyaha nuko rero twagiye intebe y'ubuntu tudatinya kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo dutabara mu gihe gikwiriye biravuze ngo niba wibuka yuko yanteye ubuntu bagahera cyane iyi nzira ni igifunze ku banyabyaha bashobora kwinjira bakibonera imbabazi niba bemera kwihana ibyaha byabo ariko iyi nzira muri uyu mugani ndetse no muri Luka 13 Yesu yavuze yuko uyu muryango hari igihe kizagera ugafungwa iyi ntebe abanyabyaha bashobora kuboneraho imbabazi ntibe bakibasha kuyigeraho kandi wumve ikintu gitangaje dusomeye uyu munsi bigishoboka abantu bari kwinyuza hirya no hino umunsi uzaba bitagishoboka bazagira umwete urakoze kuko turi kwiga iby'ubuturo bweruka buvuze iby'urugi hari isomo ryantangaje riba mu byahishuwe nubwo ibyahishuwe twabyize igihe kinini hano ariko none turacyakomeza kubyiga tuzanabyiga kandi twebwe twivuga ubutumwa bw'abamarayika batatu kandi ntabwo twareka gusoma amasomo avuga ibijyanye n'uyu murongo wo gukingwa ndetse n'iby'ubuturo bweruka ruvuze ko urugi ruzakingwa mu byahishuwe 15 murongo wa 8 ko handitse igihe Yesu imbabazi azaba azirangije harandika ngo rwa rusengero guzura umwotsi uva mu bwiza bw'Imana no mu mbaraga zayo ntihagira umuntu n'umwe wabasha kwinjiramo kugeza aho ibyo byago birindwi by'abamarayika barindwi byarangira nta muntu usengera guzura umwotsi kurakira nta muntu ubasha kugenza ate kwinjira wakwinjira se ahantu hakinze ese abantu habakinguye uzi ko ariho uri buhungire ntujyemo wibuke iri jambo dusomeye irakomeye mu byacu 15 uretse ko abantu bavandimwe badukurikira vuba aha rwose tugiye kongera dutangiye kwiga ibyisho by'ubuhanuzi muri danyeli n'ibyahishuwe ariko bazirikana isomo ryo byeje igice cya 15 uru rusengero ntihagira umuntu wongera kurwinjiramo rwo mu ijuru ndabakiranutse ntabwo tugiye ngo barwinjiyemo kugeza igihe ibyago birindwi bishiriye niba mwibuka ibyago birindwi by'ibyo 15 16 bizagera ku bantu bose bakiri ikimenyetso cy'inyamaswa bakaramya igishushanyo cyayo niba twiga ibyo 13 cyangwa Daniyeli 7 iyi ni inyamaswa ya 4 yo muri Daniyeli 7 yarose ivuga ubwami bwa Roma abantu bagomba kugandukira amategeko y'Imana ntabwo bagomba kugandukira amategeko yashyizweho n'umuntu yihimbiye ahubwo akavanaho amategeko y'Imana niyo mpamvu igihe aba bantu banze amategeko y'Imana bazaba bari kugerwaho n'igihano cyavuzwe mu butumwa bwa Marika wa 3 mu byashuwe 14 uhere ku murongo wa 9 kugeza kwa 13 abantu imbabazi zabazararangiye ababariwe bazaba barababariwe n'abakiriwe w'iteka bagomba kuzateka agahanga ubundi cyo uyu murongo uvuga warantangaje kandi Imana iguha imigisha kuri icyo kintu pore mwene data utubwiye hamwe n'abateze amatwi uyu murongo icyo uvuga ngo rwa rusengero rwuzura umwotsi uwo mwotsi wavuye hano handitse ngo uva mu bwiza bw'Imana niwo mwotsi wavaga no mu mbaraga zayo ntihagira umuntu n'umwe abasha kurwinjiramo kugeza aho bya byago birindwi by'abamarayika barindwi byarangiye nta muntu n'umwe wigeze yinjira muri urwo rusengero ko rwari rwagenje rute rwakinzwe kandi rwari rwuzuye iki umwotsi ubu iyo umuntu yihanye kubera ko ubundi nuko dusoma ibyerekeye n'urusengero sibyo burya tugasoma iby'ubuturo bwera bwari igishushanyo cy'ibyo mu ijuru cyane umana iyo dusomera ngo rwa rusengero rwuzura umwotsi nuko Yesu azaba ahagurutse ku ntebe yari yicayeho Yesu nahaguruka ku ntebe yari yicayeho igihe Yesu Kristo azaba ahagurutse ntabwo hazaguma kumera uko hari hameze ahubwo umwotsi uzatutumuka uvuye mu mbaraga z'Imana kuko Yesu azaba adateze kugaruka ahera cyane ngo ajye guha imbabazi abantu umurimo we yagenje ate yawurangije ni nabwo Yesu azatangaza ko bigenje bite birangiye kuko imbabazi z'Imana zaba zirangiye nta nubwo byashoboka ko ibyago birindwi byasukwa ku isi kandi imbabazi z'Imana zikiri mu isi ahubwo imbabazi z'Imana zizabanza zirangire maze habone kuza ibyago birindwi kuko bizaza ari igihano cy'abanyabyaha ibyo byago birindwi bizajya ku bantu basuzuguye
batahawe amavuta y'umwuka wera banze ijambo ry'Imana nkuko twabisomye ndetse ibyo byago birindwi bizajya ku bantu bayobeje abantu b'Imana bababuza gusenga bagira ngo babayoboke ibyo byago birindwi bizaba ari ikintu giteye agahinda nuko tutari kubyiga tuzabyiga ariko abantu bibuka yuko bizaba ari ikintu kibabaje abantu bazira kuba baranze umurongo w'agakiza dore ikintu gikomeye twariho nawe hari ikintu turibuze kuganiraho nshaka ko tuvugaho kuri uyu murongo waho wa 10 twanditse ngo bagiye kugura umuko agenza ate araza muri Mateyo 25 murongo wa 10 abari biteguye binjira nawe mu bukwe urugero urakingwa 11 hanyuma babakobwa abandi nabo baraza barahamagara bati nyakubahwa we dukingurire uguzi abana b'Imana baramaze guhabwa amavuta y'umwuka wera baramaze kuwakira baramaze gusobanukirwa ijambo ry'Imana neza Yesu Kristo abayoboye abandi badafite umwuka wera bakayishakisha ukuntu bawubona bakava inaha bakajya hirya no hino bakajya ahandi bashakisha bagaheba nibwo bazaza bakomanga ku Mana babibwira bati uwiteka dukingurire kandi Imana bazababwira ngo kinguriza aba yakinze Imana ubwo yaravuze ngo mpagaze ku rugi rwo ndagenza nte ndakomanga umuntu niyemera agakingura nzinjira batugenze dute dusangira iryo naryo riri mu byahishuwe cya gatatu igice cya gatatu nubwo tutari buhasome ariko wagize uwashaka naho twahasome rero ikintu gitangaje maze umurongo wa 12 nawe arabasubiza ati ndababwira ukuri yuko ntabazi ntabwo yababwiye ngo ndababwira ukuri yuko nari mbazi maze nkaba narabibagiwe cyangwa narabibagiye kubwo gutinda kwanjye oye ahubwo azabwira ngo ndababwira Imana sirabeshya izarahira se ngo ndababwira ukuri ibeshya kuri n'ukurahira ibeshya oya nuko mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe ubundi ubu bukwe bwari bwarahanuwe muri Mateyo igice cya 22 twabwiye abantu ko turi buhababwire kugira ngo tudasoza tutahababwiye kuko yanditse ngo umugani w'ubukwe bw'umwana w'umwami kandi hano muri Mateyo 24 yanditse ngo umugani w'abakobwa 10 ubukwe bw'umwana w'umwami umwana w'umwami ubundi ni Kirisitu umwami ni data wa twese ariko data wa twese n'umwana we bari bateguye ubukwe ariko ngo baratumira habura abantu baza gutaha ubu bukwe ariko babonetse baje muri ubu bukwe ku murongo wa 11 handitse ngo umwami yinjiye kureba abonamo umuntu utambaye umwenda w'ubukwe aramaze ati mugenzi wanjye niki gitumye winjira hano utambaye umwenda w'ubukwe nawe arahora rwose maze umwami abwira abagaragu bati nimubohe amaguru n'amaboko mujugunye mu mwijima niho bazarira bakayikera amenyo kuko abatowe ari benshi ariko abatoranyijwe bakaba bake rero urumva ko uyu nguyu we yabaye umunengane nziyanga kwambara umwambaro w'ubukwe ariko ubundi ubukwe bwari baratumiwe barahamagawe hari n'uwaje akanga kwambara umwambaro w'ubukwe hari n'abaje dusoma abakobwa 10 batanu b'abapfu na batanu b'abanyabwenge babaga mu nzu imwe baryaga bimwe baragendanaga barasangiye bari barahawe amabwiriza ngira ngo nsorezeho yanditse muri Luka uwari kuyemera wese yari gutsinda yego Luka 12 umurongo wa 35 nyirurugo yari yarababwiye ngo iki Luka 12 umurongo wa 35 hanitse ngo tube maso dutegereje kugaruka k'umwami Yesu umurongo wa 35 muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake ntabwo yanditse ngo ajye azima ngo mwongere mucane haranditse ngo amatabaza yanyu agenze ate yake mumere nk'abantu bategereje shebuja aho agarukira ava mu bukwe kugira ngo ubwazaza nakomanga mu mukingurire vuba ntabwo ngo mu mukingurire mutinze handitse ngo mukingurire vuba ubwazaza hahirwa bagara gushebuja azaza agasanga bari maso ndababwira ukuri yuko azakenyera icyakabiri akabicaza icyagatatu akabahereza naza mu gicuku cyangwa mu nkoko agasanga bameze batyo bari maso bazaba bahirwa urumva ko Imana ari nziza rero bavandimwe muteze amatwi ndetse munatureba kuri iyi televiziyo Imana ibahimigisha nzi ko Imana yabatoranyirije kuzajya mu ijuru nzi ko Imana ariyo yabahamagaye ikabakura mu murongo mwatekerezaga ikabashyira mu murongo mwiza n'abatarajya mu murongo mwiza nzi ko Imana iri kubahamagara ubu ngubu muri iki cyigisho nimuze dufatanye uru rugendo twatangiye rwo kubana n'Imana kandi nzi ko Imana izadufasha gusobanukirwa n'ijambo ryayo rwose
urakoze cyane Imana iguhe umugisha mu minota mike dusigaranye hari ubutumwa abavandimwe batwoherereje hari utubajije yatubwiye ati ndi Bonigaba abandi bajye batwohereza ubutumwa nabashimaga yatubwiye atubaje ati aratubwiye ngo ni Mbonigaba Jean Pierre Celestin Iburera ngo kino ni nkumba niho atuye ubu ngubu ati ko mukunda kutubwira ko Yesu yavuye ahera akajya ahera cyane mbere yo kujya ahera cyane aho ahera cyane habaga iki njyo kibazo avuye ahera ho hasigaye iki mudusobanurire mwifashishije ibyanditswe iki kibazo kiroroshye cyane ku muntu wize ubuturo bwera niba yaradukurikiye ariko ashobora no kuba ko ntabwo abantu wenda baba badukurikiye ariko bwa mbere cyangwa se akurikiye bike mu biganiro ariko isomo rya mbere turi bumufashisha ahantu kugira ngo ahite abyumva neza n'indi mirongo turi busome n'abaheburayo igice cya munani ku murongo wa gatanu igihe atubwire yuko iby'abatambyi bo mu isezerano rya kera bakoraga byari igishushanyo n'igicucu cy'ibyo mu ijuru abaheburayo munani umurongo wa gatanu randitswe ngo kandi umurimo abo bakora harumutwa bavuga iby'ubutambyi bukuru bwa Kristo n'iby'isezerano rishya bavuga ngo iby'abatambyi mu isezerano rya kera kandi umurimo abo bakora ni igishushanyo n'igicucu cy'ibyo mu ijuru nk'uko Mose yabwiwe n'Imana agiye kurema rya hema ngo gira umwete wo gukora byose ukurikije icyitegerezo werekewe kuri wa musozi ibyo abatambyi ba kera bakoraga nk'uko Mose bibwiwe byari igishushanyo n'igicucu cy'umurimo Kristo akora mu buturo bwera bwo mu ijuru aze gusoma abalewi igice cya 16 hari amategeko y'umunsi w'impongano ubundi mu minsi isanzwe abatambyi bakoreraga umurimo wabo mu buturo bwera ariko mu cyumba cy'ahera kwaba ari igihe umutambyi yabaga amaze kwihana icyaha cye akazana gutamba igitambo ku gicaniro cy'ibitambo amaraso amwe bakayasuka ku gicaniro hasi ayandi bakayajyana ahera ku mwenda watandukanyaga ahera n'ahera cyane bitewe n'icyaha cyakozwe hari n'amaraso duva turya n'iyo ari cyaha cy'abisere cy'iteraniro ryose cyangwa ari icyaha cy'umutambyi mukuru amaraso asigwaga ku mahembe y'icaniro cy'imibavu cyabaga kiri iruhande rw'umwenda utandukanye ahera n'ahera cyane ubwumva ariko ni mu cyumba cy'ahera noneho rimwe mu mwaka aya magambo araza kuyasoma kuko yambwiye ngo dukoje ibyanditswe kugera kandi koko nibyo mubare w'igice cya 16 no mubare cya 23 ahera icyo ari ku murongo wa 27 avuga iby'umunsi w'impongano rimwe mu mwaka nibwo umutambyi mukuru yavaga ahera akajya ahera cyane iyo avuze ati none hahandi hasigaraga iki naramuka asomye ibyo bice agasobanukirwa n'ibyo abaga ahera araza kumenya kuko ibyahasigaraga si uwundi murimo inyungu ku munyabyaha ni umurimo ukorwa n'umutambyi mukuru wa Yesu Kristo aravuga ati rero mbere hahandi hera cyane izo atarahajya hari iki hirya mwenda ukinze ahera cyane niho hari isanduku y'isezerano ry'Imana kandi n'ubu tuvugana mu ijuru iyo sanduku irahari y'umwimerere itari yayindi yaremwe na Mose kuko Mose yaremye yari igishushanyo cy'isanduku yo mu ijuru araza kubisoma mu byahishwe cya 19 n'igihe Yohana kugira ngo cya Patimosi yerekwaga iyo sanduku yarayibonye inafunguwe abona harimo amategeko y'Imana ibyo ngibyo yarabibonye muzesoma byashuwe ivi ya 19 nimo ibyo yerekwa Mose yabonye mu ruzaribona hanyuma hejuru ya iyo sanduku y'Imana hakaba intebe y'imbabazi cyangwa se umutemeri w'ihongeriro ahagaragara ubwiza bw'Imana kuri iyo ntebe niho ubwiza bw'Imana bugaragarira rero uyu muntu arabisobanukirwa nk'uko Yesu yavuze amaze kujya ahera cyane yicaranye na se kuri iyo ntebe y'imbabazi ibyahishuwe igice cya 3 ashobora kuyasoma ati nk'uko nanjye nesheje nkicara na data ku ntebe ye y'ubwami ashobora kubisoma aho hantu kuri icyo kintu kandi hahandi yerekwa Yohana yeretswe akabona yasanduka ku Imana n'ibyo cyo 19 yego kandi ikintu gitangaje turanamushimiye cyane yego kuko yateze amatwi ibyigisho byashize nayo mpamvu baje icyo kibazo kuri uyu munsi ntabwo twigisha ibyahera n'ahera cyane ariko ubwo kibaje turamusubiza kandi Imana imuhe imigisha amen arabaza ati aho hera habaga iki ariko mu kuva igice cya 26 umurongo wa 33 handitse ngo umanike umwenda munsi ya bya bikwasi ushyire hirya y'uwo ushyirya yabo yasanduku y'ibihamya y'uwo mwenda ubabere urugabano rw'ahera n'ahera cyane urukumva ko ikintu gitangaje iyo dusomye ibyerekeranye n'uyu murongo wa 34 na kane kandi uzashyire ya ntebe y'ihongerero kuri iyo sanduku y'ibihamya irahera cyane
giki ikintu gitangaje urumva ko ku murongo wa 34 handitse ngo kandi uzashyire ya ntebe yihongere kuri iyo sanduku y'ibihamya irahera cyane haba gisanduku y'ibihamya ahera cyane rero iyo dusoma ibyerekeranye n'aya magambo ahubwo nyabaze iti iyo sanduku y'ibihamya yabaga mwiki ariko nabyo tuzabyiga kandi tuzayimusubiza nubwo atakibajije kandi asome iki gice cyose cya 26 ahere ku murongo wabo wa 14 maze aze kugeza ku murongo wa 37 haraza kumufasha kurushaho kumenya ibyarahera cyane kandi twarabyiza hano bihagije tumaze amezi 3 twiga ibi bintu n'ikindi abahebore cy'icyakenda Paul yongiye kubigarukaho avuga ibyarahera nahera cyane tumaze amezi arenga 3 nko kubivuze tubyiga twahera hera cyane tujya hera ubu ngubu twa tize kugicano kibitambo no uyu munsi kwagarutse ku makuru y'iby'amatabaza bafite bibiliya bashobora kuza kusoma utumurangiye yabari mu 26 abahebari cy'icyakenda yabari cy'16 n'abari cy'23 by'umwihariko aho mu bahebari cy'icyakenda no kuva 26 araza kusoma ibyari biharahera cyane nahera noneho najya mu bari 16 akajya mu bari cy'23 amenye ngo Yesu akirahera ahera hakorwaga iki avuye ahera akajya ahera cyane kwari kuwakorera iki nk'uko iki kibazo kibajije cyari kimeze ntekereza ko umuvandimwe yamaze gusubizwa harundi watubajije ikibazo ariko badusaba ko tiribuze kumusubiza kuri SMS ubwo turaza kubyubahiriza kandi tunejejwe cyane ijambo ry'Imana itubwiye kuri iki gicamunsi kandi turashimira umuvandimwe Valensi Habarurema dufashe mu ijambo ry'Imana namwe turabashimiye cyane abakurikiye ikiganiro cy'uyu munsi cy'utongwa Marika 3 na hejo tuzongera guhurira kuri televiziyo zanyu gusa uyu munsi iki kiganiro gicaho ku isabato na dimanche ku isabato gicaho kuva saa 9 kugeza saa 10 hanyuma dimanche ejo kuwa mbere w'isabato kizacaho kandi buri gihe gicaho kuva saa 8 kugeza saa 9 n'igice uyu munsi twakira ubutumwa bugufiya n'umuvandimwe ubwo yagiye yakira araza kubusubiza tuvuye muri studio ndetse turonye kubareka kugira ngo muzongere mukurikire iki kiganiro ejo kuri televiziyo zanyu kuva saa 8 kugeza saa 9 n'igice ariko ejo tubasigira umwanya uhagije mukaduhamagara niba ikibazo umuntu yagize akakibaza hanyuma natwe tukabasubiza reka rero tubifurize kugira isabato nziza kandi tubashishikarize kugira ngo abantu mujye mugira umwete kugira ijambo ry'Imana atano kuri televiziyo gusa ahubwo mu nigenzure mu byanditswe byera kandi twabonye yuko nubwo wenda abantu babikerensa muri iyi minsi hari igihe kizagera abantu bakagira umwete kandi umwete utari bugiye ikintu bamarira uri babere impfabusa ntabwo twe tubifuriza kurimbuka ntabwo twifuza ko mwazicuza ndetse mushaka gukora ibintu mwakabe mwarakoze ariko igihe kikaba cyarabarenganye turabararika kuri aya manywa kugira ngo nge namwe twemere ubuntu bw'Imana duhere ubuntu muri Kristo Yesu kandi dushishikare kwiga ibyanditswe byera kuko Yesu aravuze ngo nimo iby'ubugingo bikomoka reka rero tubifurize kugira umunsi mwiza ubuntu bw'Imana bari n'imitima yanyu kandi he kubaho kwinangira ahubwo umuntu wese yiyegurira Imana abikunze nta gihombo azabigiriramo Imana ibibashoboze mu izina rya Yesu reka dufashe dusabe umuvandimwe aturagize Imana mu isengesho rigufi muri uyu mwanya reka twongere dusenge Uwiteka Mana yacu kandi Mana nziza turagushimye cyane nanone izina ryawe rihimbazwe Amen tugushimiye ko wadufashije muri iki cyigisho tumaze kwiga kandi tugushimiye bene data babajije ibibazo nubwo byabaye byinshi bimwe tukaba tutabisubirije hano ariko turi buze kubisubiza Mana yacu yaba twebwe n'abaduteze amatwi uduha imigisha kandi ude kuzabana nawe ubwo uzatunguka ku bicu tuzi neza kuri hafi kugaruka udushyire ikimenyetso cyawe kandi ude kuba abakobwa b'abanyabwenge hari n'abagiye batwandikira ngo tubasengere kugira ngo babe abakobwa b'abanyabwenge Mana yacu nabo ubumve gusenga kwabo kandi ubwo twifuza kuzahagarara imbere yawe tudatsinzwe n'urubanza turagusaba kugira ngo udutsindishirize maze ubwo uzagaruka zabane nawe amen agakiza kawe kabane n'imitima yacu tubisabye mu izina rya Yesu amen mwabusobanukiwe n'intambara iri hagati y'ikibi n'ikiza ese wabuze ingaruka ikomeye intambara ikugiraho mbese usobanukiwe n'imbaraga ikomeye yihishe inyuma yo guhuriza hamwe amadini ushaka kumenya se umutegisi yose igiye kugwamo muri bibiliya igitabo cya Daniel n'ibyahishuwe ibyo bitabo byombi biduha umucyo kuri ibi bibazo ndetse n'ibindi twakwibaza ku byerekeranye n'ibihe tugezemo niba ushaka gusobanukirwa n'ibi bibazo wakurikira ikiganiro ubutumwa bw'abamarayika 3 gica kuri TV 1 buri ku isabato saa 9 z'amanywa ndetse no kuwa mbere w'isabato isaa 8 z'amanywa live kuri TV 1 ushobora kandi no kuduhamagara kuri telefoni igenda
igendanwa 0 7 8 1 8 9 9 ukabaza uhererekane rw'ibyigisho byitwa igitero gikaze usanga ku madvd. Ushobora no kudusura ku rubuga rwacu ari rwo www.preciouspresenttruth.org. mwese muraritswe.